igituma ingo nyinshi zibuze amahoro, igituma imiryango myinshi ihora ikora idinga, ihora ikora gusinga, divorce zibaye nyinshi, nuko abantu bitiranya inshingano bakazitiranya n'uburenganzira bw'umuntu. Navuze ngo hari human rights zishobora guhinduka with negotiation, mwabyumvikanye mwabiganiriyeho, ariko the more ubuze umuntu uburenganzira bwe, ubuze umuntu rights, ubumubuze amahoro. Ndongeye kubasuhuza. Ndavuze nanone ngo amahoro y'Imana abe muri mwe. Mbatuye umugisha uva ku Mana, abakunzi bacu, bakunzi ba isaramitima, inshuti zanjye. Ndabashuje aho muri hose hose. Ndabakunda, ndabubaha, kandi ibyo mukorera byose kuri isheni yacu mbiha agaciro, kuko byose ndabibona. Imana rero ibaho umugisha utagabanyije. Bamakwini rero wanyu, ndizera ko mumaze kumenyera no kunyakira kuko tumaranye. Reka rero tubanze twubahe Imana dusenge. Data mwiza, Data wera, Uwiteka Nyiringabo, niryo zina ryawe, tugushimiye nanone ko turi hano Papa waturinze, Mami kubw'umugambi wawe, icyubahiro n'ikibi cyawe. Ndakwinginze kugira ngo nanone utuyoboze Mwami Umwuka Wera, atuyobore Papa, ibyo ushaka aribyo biba, ibyo ushaka aribyo bikorwa, nona n'izina rya Yesu Kristo. Amen, amen. Rero ni ukuri Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro ko tugishobora, ko tukiri mu buntu bwayo kugira ngo tuyikorere, kugira ngo isohoze umugambi wayo muri twe. Nk'uko mubizi rero, ubushize natanze ikiganiro cyavugaga ku gukira ibikomere, nk'uko muzi ko isanamitima ari ugusana nyine byasenyutse, ari ugusubiranya byatandukanye, ni ugusana nyine, urabyumva ijambo gusana rituruka mu byasenyutse, urabyumva nawe. Rero nk'uko nababwiye ko Imana ifite umugambi ukomeye, kandi Imana ikunda umuryango, ikomeje kumpa byinshi kubagezaho, ikomeje kunyibarenga, ikomeje kunyabika imbaraga, ikomeje kumpa ubwenge kugira ngo mbagezeho ibyo yantumye kubagezaho, ko ntabwo ari ibyanjye, ntabwo ari amagambo yanjye, ahubwo ndi umuyoboro w'Imana ku bantu bayo. No kuva kera murabizi ko hahozeho ba mediyetazi, abakozi b'Imana, Imana yahamagaye ikabahumekeramo, ibyayo bikandikwa, ariryo jambo ry'Imana dusoma n'uyu munsi. Njya mvuga ni uko nyine igitabo Bibiliya cyuzuye, twakabaye twongeraho ibindi, ariko n'ubu bitabo birandikwa, bahumekerwamo n'umwuka w'Imana, bakagira vision, aricyo twita ihishurirwa mu Kinyarwanda, ibitabo bitandikwa ku bakunda gusoma. Abandi ikabiduhishurira, tukaza tukabivuga n'akanwa. Rero uyu munsi nk'uko muzi ko topic yanjye ari ukwigisha ku muryango mwiza, ku muryango mwiza uzira amakimbirane, kuko nabigishije ukuntu Imana ikunda umuryango kandi ufiteho umugambi ukomeye. Reka rero ntabatsindiye mbabwire topic yanjye y'uno munsi. Ndashaka uyu munsi kwigisha kuri responsibility na rights, itandukaniro. Reka ngerageze kubivuga mu Kinyarwanda.
inshingano n'uburenganzira. Ndabyumvise ndabimenye. Itandukaniro riri hagati y'inshingano hagati y'abashakanye n'uburenganzira bw'umuntu. Ego. Hagati y'abashakanye hari inshingano tugomba gukora ziri ngombwa. Inshingano twahawe n'Imana, inshingano tugomba gukora, urugo rukaba amahoro, umuryango ukaba amahoro, umugore n'umugabo bakaba amahoro, abana bakaba amahoro, abantu bagahuza, bagatuza, bagaturana, bakabana, bakumvikana. Ariko nanone hari na rights z'umuntu, uburenganzira bw'umuntu ku giti cye, yaba ku ruhande rw'umugore, yaba ku ruhande rw'umugabo, yaba ku ruhande rw'abana. Rero ngira ngo reka ngerageze gusobanura igituma ingo nyinshi zibuze amahoro, igituma imiryango myinshi ihora ikora idinga, ihora ikora pusinga, divorce zibaye nyinshi, ni uko abantu bitiranya inshingano bakazitiranya n'uburenganzira bw'umuntu. Mu by'ukuri inshingano zirazwi. Mu rugo inshingano z'umugabo zirazwi, ngira ngo nono muri leta barabyigisha, na Bibiliya irabyigisha. Inshingano z'umugore zirazwi, mu muryango inshingano z'abana zirazwi, ariko uburenganzira usanga kenshi butubahirizwa. Ugasanga rero umuntu abayeho ari oppressed, akabaho ari imbohe, akabaho akomereka, kubera ko umuntu yinjiye mu burenganzira bwe kera abyitiranya n'inshingano. Reka rero wenda mvuge ku nshingano hagati y'umugore n'umugabo, mvuge na rights muri make z'umuntu ku giti cye. Uyu munsi abana ntabwo bari buzemo. Ndavuga hagati y'umugore n'umugabo. Njya nkunda kubasomera icyanditswe kiri mu Befeso ibice bitanu guhera ku murongo wa 22 ukageza hasi aho icyo gice giherera. Ntabwo ndi buhasome, ariko haravuga ngo bagore mugandukira abagabo banyu nk'uko mugandukira umwami wacu, kuko umugabo ari umutwe w'urugo cyangwa umutwe w'umugore nk'uko Kristo ari umutwe w'itorero. Abagabo na Bibiliya ikambwira ngo mukunde abagore banyu nk'uko Kristo yakunze itorero akaryitangira, n'ibindi ngo mubakunde nk'uko mwikunda, ngo kandi mubakunde gutyo kugira ngo nabo babone uko babubaha. Urumva, izo ni inshingano. Abagore bagomba kuganduka, abagore bagomba kubaha abagabo, kuko umuntu Imana ifata ikagereranya na Kristo ntabwo yoroshye. Niba Imana yabanje kurema umutwe w'umugore, ni ibintu byumvikana, icyubahiro arakigomba umugabo. Ariko nanone umugabo agomba gukunda umugore we nanone nk'uko Kristo yakunze itorero. Urwo rukundo Bibiliya iratubwira ngo ni ubwiru bukomeye, kuko byose birifaringa kuri Kristo. Uko kubaha nako ni ubwiru bukomeye. Ibyo narabibigishije ngira ngo ntabwo nshaka kubitindaho. Ariko nanone muri urwo kubaha, muri izo nshingano, nta muntu ugomba kubangamira uburenganzira bwa mugenzi. Nta muntu ugomba kubangamira uburenganzira bwa mugenzi we. Kuko hari rights z'umuntu ushobora kumwimukana bihanirwa, cyangwa ushobora kumubangamiraho ukanabihanirwa n'amategeko y'igihugu cyangwa n'amategeko y'Imana. Nabaha nk'urugero wenda rufatika biri hanze ahangaha muri sosiyete cyangwa ibyo twese twanyuzemo. Ugasanga
umuntu arabuze undi ngo gusenga n'urugero izo ni rights z'umuntu gusenga kandi agasengera afasha ni rights reka mbaye n'urundi rugero ugasanga umuntu abangamiye mugenzi we ngo wenda yafashije ababyeyi be yabahaye amafaranga yabubakiye cyangwa se ugasanga umuntu abangamiye mugenzi we ngo ntaje iwabo ntaje gusura mama we ntaje gusura papa ntaje gusura bene nyina izo ni rights z'umuntu ni uburenganzira bw'umuntu nuko mu by'ukuri Kinyarwanda nacyo gifite ukuntu cyita ibintu ugasanga ushobora no kubyumva ukundi ariko mutabyumvikanyeho ugashaka kubitwaza igitugu ibyo ni ukubuza umuntu uburenganzira bwe yes mushobora gushaka arayigaga afite wenda na buruse utari nawe uri bumuruhirire cyangwa afite akazi yakoraga akavuga ati ngomba gukomeza amashuti ntuyakomeze ubwo no kubuza umuntu uburenganzira bwe afite rights zo kwiga akarangiza mu gihe nta minerivari yabuze ariko ubwo niba umubujije akavuga ati njyewe rwose umbuje uburenganzira bwanjye ntubyumve ukabyita agasuzuguro umenye ko ari uburenganzira bw'umubuzi hari human rights ntumubuza kubera ko mwakenye ntumubuza kubera ko ari wo murihirira ntumubuza kubera ko amafaranga yabuze wandura nawe ifite uwo wakabaye unamurihirira ariko mu by'ukuri ashaje atize iniverisite cyangwa niyo akiri no muri segonderi yiba yigaga agomba gukomeza ubwo ni uburenganzira bw'umuntu navuze ngo hari human rights zishobora guhinduka with negotiation mwabyumvikanye mwabiganiriyeho ariko the more ubuze umuntu uburenganzira bwe ubuze umuntu rights umubuze amahoro kandi ubwo umubuze amahoro nawe urayibuze nawe urayibuze buriya bibiliya nayo ubwayo usibye n'itegeko gufata umuntu ukamukubita gufata umuntu ukamabyuzinga gufata umuntu ukamushyira ku nkeke birafungirwa pe birafungirwa bagore bamenye uburenganzira bwabo iyo biturutse ku mugabo aragenda akakureka mbarumva n'umugabo umugore aramutse amushyira ku nkeke nawe agenda akamurega ugasanga byavuyemo na gatanu iyo bikomeye baranagufunga iyo hajemo izo ntambara zo kurwana n'ibitutsi no kwishura ubwo inzara kurya ni rights z'umuntu niba amafaranga atabuze ni gute wishumura inzara wenda urakora ntakora umubuje uburenganzira bwe bwo kubaho aho ngaho ni no kuvutsa ubuzima nka byari navugaga rero ndagira ngo twe kujya tuvana ibintu niba dushaka abantu ngo bubake ingo nzima niba abantu bashaka kubana amahoro menya uburenganzira bwa mugenzi wawe umuha amahoro yimuhere imbati ntabwo wahora ucunga umuntu nk'umwana ntabwo wahora udurayivinga umuntu ngo wumve ko azagira amahoro cyangwa nawe yagire reka usome ijambo ry'imana gato burya sinjya nkunda kurangiza ntasomye ijambo ry'imana ngira ngo ibyo byo murabizi kuko nirwo rufatiro ruzima nirwo rugero ruzima atari amagambo yanjye kasome icyanditswe kiri muri bakorino bice 12 sinzi mirongo ni busome ariko muzahisomera reka ngire mvuga ko iminota irashiranye aravuga ngo ariko reka ndebe ni Pawulo wabivugaga aya magambo ni Pawulo wayavugaga yuzuye umwuka aravuga ngo mwene data niba afite umugore utizera kandi uwo mugore agakunda kugumana nawe
ye kumusenda kandi umugore ufite umugabo utizera nawe agakunda kugumana nawe ye kwahukana n'umugabo we kuko umugabo utizera yezwa kubwa umugore we kandi umugore utizera yezwa kubwa mwene data iyo bitameze bityo okay reka njye hano nashakaga havuga ngo ariko noneho dore oya haravuga ngo icyakora wa wundi utizera niba ashaka gutanga icyakora wa wundi utizera niba ashaka gutana atana mwene data umugabo cyangwa umugore ntaba agihambiriwe iyo bimeze bityo kuko Imana yaduhamagaye amahoro ya iki cyanditswe kirasobanutse kuko ni Imana ubwayo itanga liberty itanga uburenganzira iravuze ngo niba ubana n'umugabo utizera Imana mutizera kimwe mudafite imyemerere imwe ntabwo ibyo nibyo byabatandukanye ngo kuko umugabo utizera yezwa kubwa umugore we ngo ndetse n'umugore utizera nawe yezwa kubwa mwene data w'umugabo ngo ariko utizera niba ashaka gutana tane ngo mwene data w'umugore cyangwa w'umugabo ngo ntaba kiboshywe bimeze gutyo ngo kuko ngo Imana yaduhamagariye iki amahoro mudendezo bya bindi amadina tuboha ngo ugasanga baraguhanuye ngo ntabwo ari umugabo wawe ntabwo ari umugore wawe ngo kuko adakijijwe ngo ijambo ry'Imana riratubohora niba ufite umugabo udakijijwe ukaba umukunze mukaba mwumvikana wowe ukijijwe uri umukristo we waramenye Imana you are free kugumana nawe kuko azezwa kubwawe imbuto umwerera imirimo myiza ukora ibyumwereka bibiri iravuga ngo muzabarira ku mbuto bene ashobora gukizwa agahinduka no ku mugore no ku mugabo nuko bimeze ariko ngo wa wundi utizera bimuturutse ngo niba ashaka gutana atane you are free to go ufite uburenganzira bwo ku divorce niba wumva umugore wawe myizerere ye mutayumvikana we are free to go mwatandukana ngo iyo bimeze gutyo wa wundi utizera iyo ashatse gutana nta tegeko riba rigihambiriye wa wundi wizera Imana ufite imyizerere ye y'ubukristu bwe n'ukuntu yizera Imana n'ukuntu ayiba niba ashaka gutana na tane wa wundi utizera wa wundi utubaha Imana wa wundi utemera imyizerere yawe ngo iyo bimeze gutyo ntabwo uba ukiboshywe n'isezerano cyangwa n'itegeko iryo ari ryo ryose ubohotse you are free ngo kubera iki ko Imana yaduhamagara ya mahoro rero ibi ngibi byerekana ko na Bibiliya yemera rights z'umuntu it's your choice guhitamo n'ukwawe rero imivurungano myinshi amakimbirane menshi divorce nyinshi zivuye kuvanga inshingano z'umuntu mu rugo ukabivanga na rights z'umuntu warangiza ukamubuza amahoro umuhatira gukora ibyo adashaka gukora ibidakwiye kubera ko wenda wumva ko uri umuyobozi we cyangwa se wumva ko ateme ibi n'ibimutabana ariko mu by'ukuri muvangure rights z'umuntu n'inshingano kukubaha cyangwa kugukunda ntabwo bihuraho rights zawe nuhata rero umuntu kumubuza uburenganzira bwe
mwese murahondana mwese nta mahoro yongera kuba muri urwo rugo nta munezero uzabaho de ku muntu abe free mwizere uko wamushatse mukunda uko wamushatse kandi mu burenganzira bwe nawe akubugawe mwese mugira amahoro rero muvangure rights n'inshingano rights z'umuntu ni rights z'umuntu wibuze umuntu ibyagomba wivutse umuntu ibyagomba ngo nuko ngo umuyobora ngo nuko ngo umutegeka ibyo ni igitugu kandi igitugu ntawo gikora rero igitugu cyo mu rugo abantu bazaho ubuzima bwose abantu babanye neza ari abantu bari free babana neza bahana amahoro umugore aba yagiye ukumva yagiye ku kazi araza na communicating ara communicating na da communicating wenda telefone yamuzimyeho niba ari byagomba mubifite ubushobozi mureka bikore ni inyungu z'umuryango wanyu niba ari niyo dine ajyamo niba ari nuko gusenga ajyamo byose bifatanyiriza hamwe kubazanira ibyiza ni inyungu z'umuryango mwizerane muhane amahoro muhane uburenganzira mube free kuko na bibiliya iravuga ngo nimumenye ukuri kuri kuzabatura hari igihe naba nigishe umunsi bino bintu utari uzi kubivangura mu by'ukuri utari uzi ko iyo ubuje umuntu uburenganzira bwe ashobora kubaho atanezerewe kandi uko atanezerwa nawe ni kutanezerwa uko atanezerwa ni ko urukundo rushira urukundo iyo rumaze kubashirana mu bana nk'abatera amakofe mu bana nk'abanzi mana rero ibagire neza imana ibahe umugisha kuvuga menshi isuku yamara turi kumwe mfite telefoni zanjye rero mfite uburenganzira mwambaza ibyo mushaka byose mwambaza mwampamagara mwanyandikira ini bose imana ibagire neza imana ibahe umugisha turi kumwe shalom shalom.